gushaka kumenya amateka y'abanditsi b'ibitabo baba hano mu Rwanda, muri Afrika ndetse no ku isi yose. And is more powerful than a fist can ever be. Every time I sat down to write, I could rise above the walls of this prison. In the introduction of Chinua Achebe's Things Fall Apart, readers meet the main character Okonkwo, who gained fame and respect by winning a wrestling match against. Kuri kiri kiganiro isomero kuri Radio Isangano gitambuka ku cyumweru saa moya za mu gitondo kugeza saa moya n'igice. Twimakaza umuco wo gusoma, wo soko y'ubumenyi. Iki kiganiro ntikikagucike. Ibihe byiza ko uteze amatwi Radio Isangano, wayumvise indangakiganiro n'umwanya w'ikiganiro isomero utega amatwi ku cyumweru ku isaha 12 n'igice z'igitondo, kongera kugitega amatwi ku wa kane ku isaha 12 n'igice z'umugoroba. Uyu munsi tugiye kuganira ku gitabo cyitwa Ibanga ry'ibyishimo byanjye nawe. Ni igitabo cyanditswe na Uwimana Emmanuel cyangwa se Emi Sempa, akaba ari umwanditsi dusanzwe tumenyeye kuganira nawe hano kuri Radio Isangano. Bimwe mu bikubiye muri iki gitabo nibyo agiye kugarukaho, ariko kandi ari buze kuvuga no ku rugendo rw'ubuzima bwe bwo kwandika. Iki gitabo gishya yasohoye cyitwa Ibanga ry'ibyishimo byanjye nawe. Muri make asobanura ko ari igitabo yanditse nyuma yo gusesengura imibereho n'imibanire y'abantu batandukanye, aho yasanze abantu benshi bamara igihe kinini cy'ubuzima bwabo batazi ibyishimo byabo, batazi impamvu bariho ndetse n'ibindi, aho ugasanga bamaze icyo gihe umwanya wabo munini bawuharira gukora ibyo abandi bakunda aho gukora ibyo bo bakunda, ibibashimisha biri mu bushobozi bwabo, ari nayo yakabaye intego y'abantu ya mbere mu buzima. Umwanditsi Uwimana Emmanuel bita nanone Emi Sempa niwe turi kumwe muri iki kiganiro isomero cy'uyu munsi. Ajya kutubwira mbere na mbere Uwimana Emi Sempa ni muntu ki mu ruganda rw'ubwanditsi, ariko kandi nanone niki cyamuteye kwandika kino gitabo. Twibutse ko yari Radio Isangano umvira ku murongo w'104.9 FM. Uratwumvira kuri murandasi wanditse wa@radioisangano.com no ku nkoranabuhanga ya Radio Garden. Aho uri hose rero uteze amatwi Radio Isangano, tuguhaye ikaze kandi ntukuru urushinge rwawe ku murongo wumviraho Radio Isangano. Koko bisanzwe kiba gutegura iki kiganiro, nitwa Jean de Dieu Mutabazi. Reka duhe ikaze Emmanuel Uwimana cyangwa se Emi Sempa atangira tubwira. Emi Sempa muratangira mutubwira ese ubundi muri bantu ki, hanyuma kandi nimba musanzwe mwandika murabwira ababakurikiye kuri Radio Isangano bimwe mu bitabo mwanditse, muri make mugaruke no ku butumwa bibumbatiye. Nitwa Emmanuel Uwimana, abenshi bazi ku izina rya Emi Sempa. Nkaba ndi umwanditsi rero w'ibitabo bitandukanye, nkaba ndi umugabo wubatse ufite abana babiri, ndumva ari ibyo ngibyo, kandi nkaba nkunda gusoma no kwandika. Ku kindi kibazo mwari mumbajije cya kabiri, aho mwagiraga muti usanzwe wandika, ubutsa abadukurikiye ibitabo bitandukanye wanditse. Nibyo koko maze kwandika ibitabo 8. Ibyo bitabo rero bitandukanye birimo natangiye kwandika ubundi mu 2010. Urumva n'urugendo nkoze rugeze ku myaka hafi 14, butigeze mu 2024. Rero urwo rugendo narwanditsemo ibitabo bitandukanye, harimo ibyo bitabo 7 nayivuze nako ni 8. Igitabo cya mbere cyitwa Ubuzima mu muryango, ni igitabo nanditse cyavugaga cyane kibanze ku buzima bwanjye bwite ndetse n'uburyo wabaho mu muryango nyarwanda ufasha abandi kwigirira icyizere. Nibyo bikubiye muri icyo gitabo. Ikindi gitabo cya kabiri nanditse ku gitabo cyitwa Inzozi z'urukundo. Ni igitabo cyo cyasohotse mu 2017. Ni igitabo natangiye kwandika mu 2012 ariko gisohoka mu 2017, aho rero nibanze ku rukundo, ibigize urukundo, uburyo waba mu rukundo ukarubamo,
udakomeretsa abantu cyangwa se nawe batagukomeretsa, ku buryo ikibazo icyo ari cyo cyose wagira byagufasha kurwivanamo amahoro. Ikindi gitabo nanditse nacyanditse mu 2000, natangiye kucyandika mu 2017 ariko gisohoka mu 2020, ni igitabo nise Isano Isumba y'Amaraso. Ni igitabo nanditse nyuma yo kureba amateka y'abantu y'umuryango nyarwanda nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 hano mu Rwanda, aho usanga abantu benshi bafite ibikomere, ndetse ibyo bikomere bikaba bikomereye benshi mu bagize umuryango nyarwanda. Nandika rero navuga ngo ibyo bibazo biri mu muryango nyarwanda byakemuka bite? Hari abantu batari bari mu Rwanda ubwo jenoside yakorwaga batazi ayo mateka, hari abana bavutse nyuma ya jenoside. Nababwiraga rero amateka yabaye mu gihe cya jenoside, ingaruka yateje mu muryango nyarwanda, n'icyo twakora kugira ngo ayo mateka cyangwa imibanire y'abagize uwo muryango ibashe kuba myiza. Aho navugaga nti ibyo umuntu akora, uko abikora, bigaragaza isano cyangwa se isano dusangiye. Nabwiraga abantu rero nti twakagombye kugira neza ku buryo nta muntu n'umwe wakaba yagirira abandi abagenzi be nabi. Aho navuga nti buri munsi ujye uhora uzirikana ko hari umunsi umwe buzacyo utakiri mu buzima, ahubwo ujye uhora wibaza ngo ese ni iyihe nkuru nzasiga imusozi, abazamenya n'abamenye bazanyigiraho iki kizatuma abo nsize ntabasigiye umuvumo w'amabi nakoze. Ndumva ari icyo ngicyo. Mu 2020 rero nabwo nanditse ikindi gitabo cyitwa Umurunga w'Urukundo. Ni igitabo kigizwe n'inkuru ndende y'abantu bakundanye, Uwera, abo nafashe urugero rw'Uwera na Rwema, aho nagarutse ukuntu babaye imfubyi ari batoya ariko ntibaheranwe n'agahinda, ahubwo bagakora bakiga bagatsinda bakazabona akazi, ndetse bakigirira umumaro ndetse bakawugirira n'abaturanyi n'inshuti z'umuryango. Ariko icyaje kurangira cyangwa se icyaje kuba ni uko abantu bamwe mu bo bagiriraga neza baje kubica, nyamara mu by'ukuri bo barabituye ineza cyangwa se barabagiriye neza zitandukanye. Rero nagira ngo iyo neza cyangwa se ayo mateka y'abo bantu atazigera yibagirana mu mitima y'abantu benshi, ndetse bazabera urugero rwiza abatoya ko kugira neza cyangwa se kuba waba imfubyi uri mutoya bitavuze ko ugomba guheranwa n'agahinda. Mu 2021 naho nanditse ikindi gitabo nise Ikiguzi cy'Imbabazi. Ho ni igitabo nacyo kiri mu bwoko bw'inkuru ndende. Ni inkuru ndende ivuga ku bantu batandukanye baba mu muryango nyarwanda, aho usanga hari abantu bahura n'ibibazo bitandukanye, ikibazo kimwe kikavaho hazaho ikindi, ndetse wasesengura neza ubuzima bwabo ukaba wavuga ko abo bantu ubuzima bwabo wabyita ko bwose bwuzuye agahinda cyangwa se bwuzuye umubabaro. Aho bamwe bavuga batagahinda gashira kandi ari bagara, cyangwa se ngo warushye ntaruhuka. Ariko twagira ngo nandika kino gitabo nagira ngo mbwira abantu amateka yo yose waba ucamo, ubuzima bwose busharira waba ucamo, ntago bukwiye kuguherana, ndetse nanakangurira abandi bantu kuzagira neza nk'iyabavugwa muri no nkuru nashyizemo wo bita Mbabazi wagiriye neza Umurungi. Ikindi gitabo nanditse ni igitabo cyitwa Ibikomere byawe byanteye gukomera. Ni igitabo nacyo cyasohotse mu 2022, aho naho natekereje kwandika kino gitabo nyuma yo kubona no gutekereza ku mibereho n'imibanire y'abantu batandukanye batuye isi muri rusange, aho usanga hari abantu bafite amateka yuzuyemo ibikomere, ndetse abo bantu nibo tubana nabo mu muryango, nibo dukorana, nibo dusengana, nibo dusangira, nibo turirimbana cyangwa tubana muri ya matsinda atandukanye. Ariko ugasanga umuntu afite icyo gikomere ariko cyaramuheranye, kubera ko ntago yigeze agira amahirwe yo kugira umuntu umufasha, umuntu umutega amatwi, umuntu umutiza urutugu warambikeho umusaya nawe arire yumve ko aruhutse. Aha rero nabwiraga abantu nti igice gitoya narabwiraga ngo amateka yanjye nawe cyangwa se ibikomere byanjye ibikomere byawe byanteye gukomera, kuvuga ngo wari warakomeretse
cyane ari narakomeretse ariko numvishe ibikomere wowe ufite numva ko njye ntakomeretse cyane ahubwo nkwiye kugukomeza no kugufasha nawe kubera ko numvishe ko nawe amateka cyangwa ibikomere ufite ndamutse ari ibyanjye ntabasha kubyakira. Ariko nanone nabwiraga abo bantu bafite ibyo bikomere ndababwira ngo igice gito kibi kiri mu gitabo cyawe ntibivuze ko ubuzima bwawe cyangwa se iyo nkuru yawe yose ari uko izarangira. Biravuga ngo nubwo wakomeretse ariko wakongera ukabaho, wagirira abantu neza, wagirirwa neza, ubuzima bugakomeza. Nanone mu 2023 hari ikindi gitabo nanditse, cyo ni igitabo cy'abana kiri mu mashusho n'amagambo makeya, cyavugaga agakuru gatoya cyangwa agakuru kagufi kavuga ko Gaju ajya gusura nyirakuru. Ni agakuru nanditse kagaragazaga umwana w'umukobwa wagiye gusura nyirakuru arimo kurakonta cyangwa se kuvuga iyo nkuru y'uburyo yagiye gusura nyirakuru uko byagenze. Rero natozaga aka gakuru kafasha iki? Ni agakuru kafasha abana kumenya kwandika, kumenya kuvuga inkuru no kuba yayandika akayishyira mu magambo, nawe ukaba watoza umwana ukiri mutoya kwandika ndetse no gusoma. Ni agakuru rero karimo ibintu byinshi bitandukanye bishobora gufasha umwana kwiga, gutsinda, gukora, kubaha, gufashanya, gusurana no gusangira no gusabana n'urungano. Nkuko rero nari mbigarutseho, hari ikindi gitabo cyasohotse uyu munsi, ni igitabo nanditse natangiye kucyandika muri 2023 ariko gisohotse muri uno mwaka 2024. Ni igitabo rero cya nyuma cyangwa se mu cyo ngezeho nise ibango ry'ibyishimo byanjye nawe. Urakoze cyane Emisempa, muri make tubwire ni iki cyaba cyaraguteye kwandika iki gitabo ibanga ry'ibyishimo byanjye nawe, hanyuma wenda uri buze kutubwira na bimwe mu bikubiyemo. Iki gitabo rero gishyashya ni igitabo nanditse nyuma yo kureba imibereho n'imibanire y'abantu. Nge nkunda kuvuga ku muryango, ku mibereho n'imibanire y'abagize umuryango, aho rero navugaga nti nararebye nsanga abantu benshi babaho ubuzima bwabo bwose bababaye. Kubera iki? Ntago bazi icyatuma bishima, ahubwo ugasanga abantu benshi tubaho twiruka inyuma y'ibyishimo by'abandi aho gukora ibidushimisha. Aha natanze ingero zitandukanye z'abantu baba mu muryango nyarwanda, aho nabazaga abantu ntese ujya ugira umwanya wo kwitekerezaho? Ese mu byo ukora ushimishwa n'iki? Ese intego y'ubuzima bwawe ni izihe? Abenshi rero nababajije ibi bibazo, buri wese inshuro nyinshi yarambazaga, yahisaga ambaza ikibazo avuga ati harya ubwo nshimishwa n'iki? Ngenda mubaje nti ese ujya ugira umwanya wo kwitekerezaho? Ese ushimishwa n'iki? Ese intego z'ubuzima bwawe ni izihe? Ariko igisubizo yasubizaga benshi twagiye tuganira ubwo nandikaga kino gitabo, barambwiraga bati harya ubwo nshimishwa n'iki? Byarantangaje rero kuba abantu tubaho ubuzima bwacu bwose umuntu atazi ikimushimisha. Biragoye rero ko uwo muntu yazishima na rimwe mu buzima kandi atazi ikimushimisha. Niho uzasanga rero ahubwo azabona ibishimisha abandi akirukanka inyuma y'ibyo ngibyo, agatakaza umwanya we n'igihe cye, ariko ibyo arimo gukora bishimisha abandi ariko we ntago bimushimisha. Nandika kino gitabo rero nagira ngo mbwire abantu noneho ibanga cyangwa amabanga atandukanye ashobora kubafasha kugera ku byishimo byabo birambye. Aho natangaga urugero, nafashe urugero rwanjye ngiyewe nshimishwa n'ibi, ntanga urugero rw'icyatuma wishima, ibintu nk'ibyo. Rero muri makeya nicyo cyatumye nandika kino gitabo. Kirimo ibintu bitandukanye, yenda navuga bike muri byo, aho navuze ubusobanuro nyine bw'ibyishimo. Si ubundi ubuntu ibyishimo ni ibihe? Ese kubera icyo ugomba kwitekerezaho ukamenya ibigushimisha? Aho navugaga nti mu buzima umuntu agizwe n'ibibi n'ibyiza, rero cyangwa se ubuzima bw'umuntu busimburanwa n'ibibi n'ibyiza. Iyo ugize amahirwe rero ukaba uzi ikigushimisha, iyo umubabaro ugusuye uwirukanisha bya byishimo.
tuvuge n'urugero niba umuntu akubabaje cyangwa ugahura n'ikintu kikubabaje, yenda dufate urugero, ushobora kubura umuntu mu muryango, yaba umubyeyi, umuvandimwe cyangwa inshuti ukunda, ushobora gutsindwa mu byo ukora, ushobora kubura akazi, ushobora guhura n'ibibazo bya bindi byose bituma ugira umubabaro. Ahubwo naravuga ngo igihe uwo mubabaro wagusuye ubuzimanira iki? Rero nandika kino gitabo nise ngo ibango ry'ibyishimo byanjye nawe, kwari kugira ngo mbwire abantu ibintu birenze kimwe, ari byo nise bikubiye ngo ibango ni uduce dutandukanye tw'ikintu runaka, ngo nashaka kuvuga uduce cyangwa se amabanga yagufasha kugera ku byishimo kugira ngo bifashe ba bantu. Aha rero muri iki gitabo gishyashya nasohoye cyitwa nyine ayo mazina, ibango ry'ibyishimo byanjye nawe, muzasangamo kubaho wishimye ni inshingano yawe ya buri munsi. Iki ni ikintu cya mbere gikomeye. Rero naragisesenguye ndagisobanura impamvu ki ugomba kumenya ko kubaho kwawe ugomba guhora intego yawe ya mbere ari ibyishimo. Ikindi nagarutseho ni ibyishimo bishingiye ku mibereho n'imibanire yawe n'abandi. Ibyo nabyo ni ikintu gikomeye abantu benshi badaha agaciro, nyamara gitanga ibyishimo, gishobora gutuma wirukana imibabaro. Ikindi nagarutseho ni ibyishimo bishingiye ku bukungu. Abantu benshi twagiye tuganira barambwiraga bamwe bati iyo mfite amafaranga ngiye nibyo byishimo byanjye, nyamara iki ngiki iyo usesenguye usanga iki ari ikikunganira kugira ngo ugere ku byishimo, ariko mu by'ukuri ntabwo ari cyo gitanga ibyishimo. Ikindi twagarutseho ni ibyishimo bitangwa n'urushako, aho usanga abantu benshi batekereza ko gushaka umugabo cyangwa umugore bitanga ibyishimo. Narasesenguye rero nk'umwanditsi, nkora n'ubushakashatsi, ngaragaza ibyo bintu n'ibiri muri urwo rushako n'ibyatuma ugira ibyishimo, cyangwa se bamwe bakaba banabibura barebye nabi. Ikindi twagarutseho ni ibyishimo bishibuka mu ishavu, aho ushobora kuba hari imibabaro ufite ariko nyamara ntiguherane, ahubwo hakaba hari igihe ushobora nanone kwishima nubwo waba ushavuye. Ikindi ni ubuzima bwawe, ibyishimo byawe ubifite mu biganza byawe. Nibutsaga abantu rero yuko ibyo wakora byose, inzira yose yawacamo, ubuzima bwawe bwose, ibyishimo byawe ni wowe ubwawe. Nafashaga abantu rero, ubwo urumva ni ibice birimo, ariko ngenda muri detaye kugira ngo mfashe abantu kumenya ko ibyishimo ari byo ntego kubaho kwawe, nta kindi bigusaba uretse kwishima. Muri makeya rero ni ibyo ngibyo bikubiye muri iki gitabo gishyashya cyasohotse. Ni igitabo cyasohotse ku ino tariki ya 16 z'ukwezi kwa 8 2024. Ni igitabo cyiza, ni igitabo kigenewe abantu bose, icyiciro icyo ari cyo cyose waba urimo, waba uri umwana, waba uri umukuru, waba uri umugabo cyangwa umugore, waba uri umusaza cyangwa aho waba uri hose, iki gitabo kirakureba, kubera ko twabonye ko ibyishimo niyo ntego yacu ya mbere. Hari bamwe mu bantu bakunda gusoma cyangwa batabikunda bavuga bati gusoma uyu munsi igitabo cy'impapuro ntabwo bigezweho, kigezweho ni gusoma igitabo kiri kuri interineti, kuri murandasi. Akaba ariyo mpamvu wenda bamwe mu banditsi bahitamo gushyira ibitabo byabo kuri murandasi. Iki kintu kivugaho iki? Ngewe reka enda mvuge gakeya ko ibi ngibi nkunda no kubiganira ku biganiro byinshi njya nkunda, cyangwa se kubivuga ku biganiro byinshi njya nkora. Buriya gusoma ni ubuzima. Icyo ni kimwe. Hari umupadiri twigeze kuganira hashize imyaka hafi 15, nagiye kumusura aho yakoreraga, nsanga muri salo ye hariyo biblioteke, ibitabo byinshi cyane. Ndumva se ibitabo byose urabisoma, urumva narahageze ndatangara. Niwe yambwiraga ati rero umwuga wanjye ni ukuvuga. Ati none navuga iki ntazi, kandi kumenya icyo kintu ngomba kuvuga ni uko mba nasomye nkamenya ibitekerezo bitandukanye. Abantu benshi rero ngarutse, icya mbere cyo mu Rwanda tuzi ko hari umuco wo kudasoma, ibyo bintu ntago ngo bigezweho. Noneho haje n'ibindi byitwa telefone, tablet cyangwa se ordinateur cyangwa se laptop, aho abantu bavuga bati ngiye nzasomera ibitabo biri ebook cyangwa se soft copy. Ariko
ku muntu uzi agaciro ko gusoma, ku muntu uzi agaciro ko kuganira n'igitabo, gusoma kwiza no gusoma hard copy. Kubera iki? Mu buhamya mfite, iyo usomeye muri mashine cyangwa se muri telefone, cyambere amaso ananirwa vuba, cyo ni cyambere. Icya kabiri, biragoye ko hantu wageze bikorohera kuhita uhamenyeje ukazongera ugasubukura. Nkanjye wandika, tujya dukora ibyo bita self editing. Urandika, haba hari igihe watapinze cyangwa se washyizemo amakosa, ariko iyo usomeye n'ubundi mu mashini yenda urimo kwandikiramo, ya makosa menshi ntago ubasha kuyakosora. Ariko yo wa printinze cyangwa se ukaba ufite hard copy ugasoma, birakorohera ufata mu mutwe, cyo ni cyambere. Kumenya ngo ubutumwa nkuye muri iki gitabo nasomye n'ubuhe, bikoroheye. Cya kabiri, ntago binaniza amaso, nta nubwo binaniza umutwe bitewe na rwa rumuri rw'imashini cyangwa rwa telefone. Rero ni byiza cyane, wowe ushaka gutoza umwana wawe gusoma cyangwa se nawe mukuru gusoma, ni byiza yuko usoma hard copy. Ikindi yenda nakongera kwibi, iyo tuvuze ngo ese ubundi abantu gute twabatoza gusoma, hari umuntu utekereza ko ngo ngende shaka gutangira gusoma, agafata igitabo icyo ari cyo cyose abonye ati ngiye gusoma. Nubikora gutyo, ndakubwiza ukuri uzasoma igitabo cy'amapaje 500 cyangwa 100 cyangwa 50, ariko birangire mu by'ukuri nta butumwa na bukeya ukuyemo mu byo wasomye. Rero ibanga rya mbere mu gutoza abana gusoma, mu gutoza abakuru gusoma, cyangwa ushaka niba uri mukuru cyangwa uri urubyiruko gutangira kwiga gusoma, icya mbere uvuga ngo mu bintu nshaka gusoma ni ibiki nkunda. Ese habaho ubwoko butandukanye bw'ibitabo, hari ubwoko bw'ibitabo bifite inkuru ngufiya, inkuru ndende se byo bita roman cyangwa fiction books, hari ya science, hari ibitabo yenda biri documentaire, navuga ngo bivuga inkuru mbara nkuru y'ahantu cyangwa y'ibikorwa runaka uko bikora. Ni ubwoko bwinshi bw'ibitabo. Ibanga rya mbere rero mubo ngewe njya ntangaho inama ushaka gutangira kwiga gusoma cyangwa se kubigira umuco, no kuhitamo igitabo wasomye cyangwa wigeze wumva kikuryoheye. Icyo gitabo rero kikuryoheye, niho uzavuga ati yenda uzajya uvuga ati ku munsi nzajya nisomera page imwe. Iyo page imwe rero nuramuka uyisomye, ejo nuryoherwa. Tugenda n'urugero, ngewe natangiye gutangira kwiga gusoma cyangwa se gukunda gusoma, nsoma ibitabo biri bande dessinée, byabaga bishushanyije ariko biriho n'amagambo y'abo bantu barimo kuvuga. Rero iyo nasomaga urupapuro rumwe, nagiraga amatsiko y'iyo nkuru ikurikiye ku yindi page. Ugasanga niba nihaye gusoma page imwe ku munsi, nsomye 3 cyangwa 4, uko iminsi yashiraga niko navugaga noneho iyi nkuru ndayisoma umunsi wose ndanyirangije. Nuko rero wowe ushaka kumenya gusoma no gukunda gusoma, uzahere ku bitabo biri hard. Nuhera kuri soft, nta kintu ntago bizakuryohera, kuko uzaba ngiye kubaho urugero. Uzarebe iyo umuntu akoherereje ubutumwa bugufi kuri telefone yenda kuri WhatsApp, bukaba bufite page nyinshi, abenshi ntago babusoma. Asoma introduction cyangwa se titre ya message, agasoma na conclusive irimo hagati akabisimbuka. Ariko iyo ufite igitabo bati ndafata impapuro 3, urwo ugezeho karuhina, ejo bugake ugafata urundi, gutyo birafasha. Urakoze cyane. Hanyuma tujya ku musozo, uwashaka gusoma igitabo cyawe uyu munsi yagikura hehe? Kuko nababwiye ibi bitabo bimaze kuba 8 maze kwandika. Hari cy'ubuzima mu muryango, inzozi z'urukundo, isano isumbi y'amaraso, kiguzi cy'imbabazi, umurunga w'urukundo, ibikomere byawe byanteye gukomera, gaje ajya gusura nyirakuru, n'iki ngiki cya 8 cyitwa ibango ry'ibyishimo byanjye nawe. Ibitabo byose wabisanga muri Library Caritas ari i Kigali, ariko nanone ku bandi bari hirya no hino mu Rwanda no ku isi muri rusange, ushobora kumpamagara kuri telefone yanjye igendanwa 0788 89 2053. Yenda nyisubiremo, ni 0788 89 2053. Aho waba uri hose, haba mu Rwanda cyangwa ahandi hatandukanye ku isi, ushobora kumpamagara cyangwa ukanyandikira kuri WhatsApp. Aho waba uri hose igitabo cyakugeraho. Ntago rero ibitabo binahenda. Ibi bitabo byanjye ubu biri hagati y'ibihumbi 10 n'ibihumbi 15 bitewe n'ubwoko bw'igitabo n'ingano yacyo. Aho rero waba uri hose
nakikugezaho rwose igitabo icyo ari cyo cyose waba ushaka muri ibi. Ikindi nanone mushobora kunkurikira ku mbuga nkoranyambaga, nkoresha YouTube. Iyo ugiyeho wandikaho Emi Sempa Uwimana uhita ubona iyo profile iriho ifoto y'ibitabo, rero ukaba wakurikira bimwe mu biganiro nagiye nkora ku mateleviziyo atandukanye no ku maradiyo atandukanye bivuga ku ncamake bikubiye muri ibi bitabo nagiye nandika nk'uko nabigarutseho tugitangira. Ikindi ushobora kujya kuri Facebook naho washyiramo Emi Sempa Uwimana, wabonaho amaposte njya nkora y'ibi bitabo ndetse n'ibindi bitandukanye ko mbashaka gufasha umuryango nyarwanda. Wajya kuri Instagram naho ni Emi Sempa, ndetse no kuri Twitter naho nitwa Sempa Emi. Hose rero wambonaho. Ndumva ari ibyo navuga ku byerekeranye n'ibi bitabo nandika, ndetse nanabashimira bikomeye umwanya wanyu muduha cyane. Dushimira radio Isangano, vraiment mudutera iteka. Dukoranye urugendo rurerure kuva natangira kwandika, ndumva mu 2016 nibwo ibitabo byatangiye kuba published bya ku Karubanda. Rero ndabashimira ko mwagikomeje kuduherekeza nk'abahanzi kugira ngo dusangize abakunzi bo gusoma no kwandika ibya bino bihangano byacu, kandi n'umutaho ukomeye. Murakoze cyane, ndabashimiye. Ndagushimiye nawe Jado, vraiment Imana iguha umugisha mu guherekeza abanditsi muri uru rugendo. Imana ibaha umugisha cyane. Uwimana Emmanuel, tugushimire cyane. Usobanuye byinshi mbikuye mu gitabo wasohoye cyitwa ibanga ry'ibyishimo byanjye nawe. Bamwe mu bateze amatwi Radio Isangano, twizeye yuko bagiye gusobanukirwa, bagiye kumenya byisumbuye aho ibyishimo byabo biherereye, bityo bikazabafasha kubaho neza, bikazabafasha kurushaho kugira ubuzima bwiza, bikabafasha kurushaho kumenya imiterere yabo, bikabafasha kuramba mu byishimo. Nge wari gutegura iki kiganiro rero nitwa Jean de Mutabazi. Wowe waduteze amatwi, tukurarikire kuzongera gutega amatwi ikiganiro Isomero ku cyumweru w'igitaha ku isaha 12:30 z'igitondo, ndetse no kuwa kane w'igitaha ku isaha 12:30 z'umugoroba. Komeza unogerwe na gahunda zose Radio Isangano guteguriye. Ushaka kumenya amateka y'abanditsi b'ibitabo baba bahano mu Rwanda, muri Afrika ndetse no ku isi yose? It is more powerful than a fist can ever be. Every time I sat down to write, I could rise above the walls of this prison. In the introduction of Chinua Achebe's Things Fall Apart, readers meet the main character Okonkwo, who gained fame and respect by winning a wrestling match against. Kurikira ikiganiro Isomero kuri Radio Isangano, gitambuka ku cyumweru saa 9 za mu gitondo kugeza saa 9:30. Twimakaza umuco wo gusoma, wo soko y'ubumenyi. Iki kiganiro ntikikagucike.